Nta mahoro ufite, niyo mpamvu utagera ku ntego zawe. Nongere nsubiremo, nta mahoro ufite, niyo mpamvu utagera ku ntego zawe. Ntabwo uzi igihembwe cy'umubiri wawe, igihembwe cya roho yawe bibarizwamo ubu ngubu nonaha, bigatuma ukora ibintu utateganyije, bigatuma ushyira ejo hazaza ibyo wakagombye kuba uri gukora nonaha, bigatuma wegeze hirya intego zawe, ibintu wakagombye kuba uri gukora uyu munsi. Niyo mpamvu utagera ku ntego zawe, uhora uzegeza hirya inyuma, ukongera ukageza hirya, bikarinda bigeraho utazigezeho. Urugero naguha ni uru nguru rworoshye, sibyo? Wateganyije intego zawe, uziteganya mu mwaka, uzigabanya mu kwezi, uzi ibintu ugomba gukora mu kwezi, aho ugomba kuba wagejeje intego zawe. Ugera aho ngaho ubishyira mu cyumweru, ndetse unabikora ku munsi. Hanyuma uyu munsi burakeye, wumva ntumeze neza mu mubiri, ariko bitakubuza kugira icyo ukora. Hanyuma ukavuga uti reka nkomeze niryamire, reka nkomeze nduhuke, reka nywe ka cyayi, biraza kugenda. Ariko mu gihe utarimo ukora icyo wakagombye gukora, byose bigapfa. Mu gihe nta ngufu ufite, cyangwa se hajemo ikintu kidobya gahunda zawe za buri munsi wari wateganyije, ugomba kwibuka yuko hari igihe imvura igwa ikica ibintu, igatuma ibintu bitagenda neza. Ariko iyo imvura itaguye, ugomba gusubiza bya bindi ku murongo, ukanarenzaho kugira ngo utegure igihe nanone imvura izongera kugwa, cyangwa se ikindi gihe, ikindi gihembwe, ibindi kizazana bitunguranye. Bishatse kuvuga yuko iyo ufite intego, igihe ufite ingufu, uzi ibyo ugomba gukora, ukabikora ukabirangiza, ugomba kurangiza vuba vuba, warangiza ugakora n'ibirenzeho kugira ngo uteganye cya gihe ibihe biba bitari kugenda neza. Ibyo bizakurinda cya gihe umuntu aza akubwira ati ese uri gukora iki, ngwino tujye gufata kamwe, ngwino tujye kugira gutya, ariko ukibuka yuko hari ibintu ugomba kuba uri kurangiza, cyangwa se ibintu wagombye kuba wagejejeho, ukamubwira uti buretse gatoya ndaje mu kanya, cyangwa se ntabwo biri bukunde, hari gahunda ndimo ndakora. Ukaba uzi intego, icyo ugomba gukora muri uwo mwanya, atari cya gihe umuntu akubwira ngo ngwino, ugahita ushidukira aho ngaho ati twagiye, ati n'ubundi nari mpfuye icyaka cyari kimereye nabi. Ngayo nguko.